Voilà, mon égis, c'est moto qu'on a enda. Moto ville qui s'y qu'on a enda, moto qui s'y qu'on a enda, et n'a beba ma nyumba pour les poles. Nyumba za matériaux, n'a beba, nyumba za mbao, n'a choma mbiombi, matériaux qu'on a isha pour les poles, la fine. Mon égis, ville nyumba zi qu'on a isha en dogoet. Bon, quoi, tu sais, dis, si tu es arrivé aux amastasiers, tu sais, coupé au vieux, vieux. Hey, ni moto wa tokea mbilima tushwe ni moto wa nini? Mbatu yu asema ke ni volkan. Ni moto wa mingi sana kabisa na tokea kule kilima wa volkan. Mpasa hii Goma ni panike kabisa, kuna mwanashua kani nini? Me ni moto wa mingi kabisa. Na watu wamesha kosa amani kabisa muvila, tushwe ka ni moto wa nini? Me espero ke isikuwe volkan juu. Ni moto wa tro sana kabisa. Kuruka kw'ikirunga cya Nyiragongo byahungabanyije cyane abo mu mujyi wa Rubavu na Goma. Hari amafoto n'amashusho byinshi byagaragaye abaturage barimo bahunga umujyi wa Goma. Hari benshi muri abo ngabo bagaragaye basa naho bari ku mupaka munini n'umutoya by'u Rwanda, basaba yuko bakwemererwa kwinjira muri Rubavu kugira ngo bahunge umuriro uremereye warekurwaga n'ikirunga cya Nyiragongo uva muri Kongo. Amakuru yatanzwe n'abashinzwe kugenzura iby'ibiza yavugaga yuko byaba byiza abaturage bahunze begera ibice bya Grande Barrière, byumvikana yuko basaga naho baza ku ruhande rw'u Rwanda, aho bigaragara yuko wenda urukoma rwa maguma rudashobora kugera. Gusa ku ruhande rw'u Rwanda nabwo ntabwo imitima yariri hamwe, cyane cyane ku batuye i Rubavu. Ibihumbi by'abaturage batuye Rubavu bazamutse ku gasongero k'umusozi wa Rubavu bitegera neza ikirunga cya Nyiragongo n'umujyi wa Goma, bareba yuko iryo shyano ridashobora kugera muri aka gace ka Rubavu. Umwe mu bari kuri umusozi wa Rubavu twavuganye yambwiye yuko abaturage ari benshi bafite amatoroshi, abandi bacanishije telefone hejuru ku musozi kugira ngo byorohe kumurika. Bamwe ngo baraganirira mu matsinda bisanzwe, naho abandi barareba hakurya bitegereza uko igoma ibintu byifashe. Gusa amakuru ahari nuko ikirunga cyamaze guhindura icyerekezo ugiranyije nuko byatangiye bimeze. Navuganye n'umwe mu baturage bari igoma usanzwe atuye hafi y'ikibuga cy'indege cya Goma muri metero nkeya uvuye kuri iki kibuga. Tuvugana yambwiraga yuko imbere ye harimo areba umwotsi w'umuriro w'ikirunga awureba neza, ndetse n'umuriro hakurya uturuka mu birunga nawo yawurebaga neza. Yambwiye yuko abaturage benshi mu bice bitandukanye by'umujyi wa Goma barangije guhunga. Anambwira yuko bahawe amakuru ko ikirunga kiri kuruka gisatira agace ka Makao, igice gisanzwe kirimo irimbi. Ariko anambwira yuko hari ibice bitandukanye by'umujyi wa Goma, cyane cyane ya makaratiye mashyashya yatangiye gusatirwa. Uyu nguyu ni nawe wambwiye yuko abantu benshi igoma bamaze guhunga, ariko ngo hari abahunze batazi naho bari bagiye kubera yuko amakuru yagiye atangwa nyuma cyane ikirunga cyatangiye kuruka. Ku murongo wa telefone umva neza uko ibintu byari byifashe mu mujyi wa Goma. Ikirunga kigitangira kuruka, na nyuma yuko ikirunga gitangiye kuruka nuko ibintu bimeze ubu ngubu. Ndi kuri aeroport ahantu bita quartier Bujovu, nyine ni quartier iri hafi ya aeroport, ituranye na aeroport. Hagati yo quartier hari umuhanda gusa, aeroport na quartier turimo iri separe n'umuhanda gusa, route principale. Indege ndi kuzireba, ikibuga ndakibona, byose ndi gukurikira ndi kubireba. Hanyuma ikibuga kifite hafi de kilometre et plus. Hanyuma ikirunga kigeze hafi 100 metre n'ikibuga. Hafi 100 metre n'ikibuga hano bita munsi yarangije kurenga muri iriya karitsi iri kumanuka igana aeroport. Hanyuma abantu bo muri quartier yacu batubwiye ngo tube dutegereze gato, kuko ikibuga kiri kugana hirya hafi west, kuko uburyo twa turi kubona ikibuga cyaganaga a l'est mu Rwanda nino muri Congo, ariko Rwanda rwo muri Brazilnye bwa rundi rugerekera muri west niho ikirunga kiri kwerekera. None kiri kumanuka muri Noza muri haruguru ya aeroport. Ndetse gifite ni muri aeroport no kumanuka, ariko abakozi bo muri oveje nta kintu batangaje batubwiye gifatika amabwiriza twakurikiza
ntabwo nyine byabacanze babuze control ahantu bari kwiruka abandi bakamanuka bakajya sinzi hari berekeje kuri grande sinzi nimba umupaka bawufunguye ariko benshi baberekeje bagana nyine Isake Mugunga Sake gutyo kuko igihugu ntabwo kiriye paritiye cyane mu mujyi kuko ahantu hari kwaka cyane ni handi nakubwiye gusa ruvuga rukuru ariko handi hose naho ngaho umuriro turi kureba ari mwinshi. Hari amakuru yavugaga yuko aho ngaho umuriro w'amashanyarazi bawukubye, hakavuga yuko hari abantu benshi basa naho batangiye kuzinga ibintu byabo bagenda basa n'abahunga. Iyo bahunze abantu ni benshi bari guhunga, bamwe bafite matela kandi kuri radio bahuje abantu kwirukana n'ibintu, bavuze yuko abantu bagomba kugenda n'utuntu twoherereje imyenda, ukambara ipantaro ugahita umanuka ukagenda, ibindi byose ukabisiga mu nzu. Ushobora gufata amafaranga yonyine ibindi byose ukabisiga kuko ntabwo washobora kwiruka ufite imitwaro. Hanyuma abantu bari guhunga rwose bari guhunga, hari abafite amamatela bari guhunga, abandi bafite ibintu, abandi bahetse abana bari kumanuka byahereye saa kumi, kuko byahereye saa kumi n'ebyiri, saa kumi n'ebyiri na 45 minutes gutyo. Nubwo navaga mu mujyi tugira ngo ni inzu ihiye, tutangira kuvuga ngo inzu zirahiye, inzu zirahiye. Ngeze imbere nyuma ya 5 minutes ibintu birahinduka biba ikirunga, ndazamuka nkomeza ntaha mu rugo, noneho ikirunga kiramanuka, abantu bajyayo bafata amavideo kuri radio tutari twumva uburyo twakora, icyo twakora, ahantu twakwerekeza, batari batanga confirmation yuko habaye erection. Abantu baguma mu rujijo na ya video wabonye, abantu bagiyeyo baramanuka baza kuduha confirmation nyuma cyane. Ikindi nabonye aho ngaho igoma nuko usanga ababyeyi barimo barakururana n'abana bikoreye utuntu ntibaza ahantu bajya. Amakuru aravuga ko uhunga agomba kwerekeza hehe? Bari kutubwira mbere cyagiye batanze confirmation, bari bari kuvuga ngo inzira igana Isake ni west, uburengerazuba hari inzira abantu bagende bagana Isake n'amaguru, basiga imodoka bakomeze bagende nta kintu bafite kugira ngo bahunge. Hari ibyo mwabashije kumenya byangijwe n'iryo ruka ry'ibirunga se cyangwa ntabwo murabimenya? Ntabyo twari twamenya, gusa nyine ahantu handi kiri kugenda gitwika amazu, byo urabizi kigenda gitwika amazu, kandi uzi amazu bakino cyane cyane iriya ruguru ni imbaho, c'est certain ko bigomba nyine gusha bigasha kumanuka. Ikindi kintu batanze bari bari kuvubwira abantu bafite amastasiyo bakuremo esanse karibira yose bayividure kugira ngo bitajya kuzitazana dega nyinshi nyine. Ibyo bintu bavuze nimugoroba, ubwo hari icyo bashobora kuramira mu by'ukuri nk'ayo mastasiyo barahita bavidura ayo ma karubira? Ntibabivuze bakererewe uko ubibona? Ikirunga kije gitunguranye, uretse ibyo kuvuga ngo twumvishe n'ibihuha kuri radio kuva mu gitondo, twiriwe nyine ibintu bimeze fresh normal. Ha mu gitondo haje akazuba kugeza saa sita, igicu kimeze neza, saa kumi n'imwe niho haguye akavura gake, noneho saa kumi n'ebyiri saa moya zibura iminota mike ibintu birahinduka, tubona ikirunga nyine kiraje, kandi urebye kuri Nyiragongo uri kureba hasa neza, nta bicu bihari byinshi ngo wavuga ko hari ikintu kidasanzwe cyari gihari. Twabonaga ibintu bimeze normal ariko nyine bije guhinduka nyine mukanya saa kumi n'ebyiri. Iyo misozi abantu bajyaga batembereraho, hari n'abantu b'aborozi bajyaga bakoreraho imirimo yabo y'ubworozi, kuko ikirunga gihere muri parke, muri limite ya parke na teritware ya Nyiragongo. Sibye abaturiste bajya bajyayo nyine kujya gusura nibo bemewe kujyayo, ariko aborozi bashobora kubikora ariko magendo, turabyumva. Usibye kujyayo magendo ntabwo byemewe. Wowe turimo tuvugana wasaga naho uretse kuba wakoze akagenda ugenda ushaka network ngo tuvugane, ariko wasaga naho uti uri ahantu hamwe. Agakaritse yanyu byagenze bite kugira ngo babwire ngo mwe mwihanganye, andi makaritse yo yahunze byari bimeze bite? Uretse yuko iyo habaye ikirunga
ugize umutima uhagaze wahura n'impanuka cyangwa ugatakaza ibintu byinshi. Iyo ikintu nakoze ndangije kumenya ko ikirunga abantu bari bari kukigeraho hafi wabibonye hafi 20 metres. Nta mpamvu yo kwiruka, kandi dutuye ahantu hameze nk'agasozi. Uvuze 20 metres cyangwa 20 kilometres? 20 metres, ni hafi 20 metres, 30 metres. Kandi aho kugira ngo mpunge ngende nirukanga ntazi aho ndi kujya. Aguma mu rugo kuko nshobora gusiga mu nzu cyangwa famiye, ugasanga nyine ibintu byose barabitwaye bitewe n'umutekano muke. Byaba byiza ko tuguma mu rugo nyine tukurikirana amakuru. Koreshe ko hari danje natwe turamanuka, ariko biri hafi yacu. Ese wa mugani nta bajura cyangwa amabandi bashobora kubona abantu bavuye mu ngo nk'uku bakihara amagara bakaba bajya no gusahura? Ibyo ni ihame. No mu muhanda ushobora no guhura n'igisambo kikakwaka ibintu cyangwa kikagukubita uri wenyine. Ibyo ni ihame. Hari abantu nyine bateza panike mu bantu kugira ngo bumve bo basigare biba. Hanyuma kubera ibyo ngibyo nyine tukatugumye mu rugo, ariko tukurikirana byo hafi ya kiriya kirunga. Ariko no mu kanya ngiye kujya ku muhanda hafi y'ikirunga ndebe uburyo bimeze, nsubire mu rugo ntange amakuru nyine ye uko twese. Hari aho twagiye tubona imihanda isa n'ifungwa, ariko kuko tutametiriza neza amakaritsiye yaho Goma ntitumenye ibyo ari byo. Hari imihanda batangaje yaba yafunzwe n'iruka ry'ikirunga ku buryo abantu badashobora gutambuka? Yego, uvuye nyine ikirunga kiri muri parike. Tuvuge ni mu noro. Yego, ni noro. Noro y'umujyi wa Goma. Kandi muri noro ya Goma hari Nyiragongo, hakaba na Rutshuru. Nyuma ya Nyiragongo hari Rutshuru. Hanyuma uvuye uyu muhanda uzamuka aeroport, niwo umuhanda uzamuka ugana Kisangani undi na Uganda. Noneho umuhanda ya kaburimbo wabonaga na hantu bita Kilimanyoka. Ni haruguru ya bariyere. Hari bariyere hano operte hafi y'umujyi. Ni hafi ni nka 6 kilometre gute, ariko ni umuhanda uva Rutshuru ibonagana bene Butembo uzamuka Kisangani ni umuhanda. Donc abantu bazavuye ibonagana ejo i Rutshuru guhera ikibumba ntabwo babona inzira guhera ikibumba uzamuka i Rutshuru ibonagana ni ibintu kuzaka wa Congo na Uganda. Ntabwo byakunda ko batambuka. Donc ibintu by'ibiribwa biva i Rutshuru bibonagana guhera ejo, birumvikana ko bishobora kuzamuka. Hari aho wigeze kuvuga yuko ngo ikirunga cyahereye ku gice kimwe kiruka ahambere haza gusa nk'azima cyerekera mu kindi gice, ubundi abanza bavuze uburengerazuba. Ni ukuvuga ko hari ukuvuga ko gitangiye kugenda kigendesha amaguru make se, cyangwa nuko cyahinduye direction ariko kiracyafite umurego? Nyine uburyo twabibonaga haje umuriro mwinshi, hanyuma haza umwotsi, ikirunga kirabura, ntabwo twabonaga Nyiragongo. Mu kanya umuriro uragabanyuka, dore uko kugabanyuka, ariko twabonaga nyine cyafataga direction ya est gana mu Rwanda. Nuko twabonaga nyine umuriro waganaga mu Rwanda, ariko hashize nyuma y'iminota hafi nka 10 minutes biragabanyuka. Ariko muri uko kugabanyuka bitangira noneho cyerekera mu mujyi noneho wa Goma vers sud west, uburengerazuba bw'ubumanuko ndumva ari uko nguko. Bitangira kumanuka noneho cyerekera mu mujyi, kiramanuka buhoro buhoro, ariko umuriro kwa kundi cyatangiranye imbaraga nyinshi. Ariko uburyo cyamanukaga umwotsi hamwe n'umuriro byagendaga bigabanyuka, ariko kiri kugenda. Ahubwo twagize ngo cyahagaze byarangiye, tuza gutungurwa biri kumanuka n'izo video turi kuzireba, kandi ubungubu byo biri hafi y'amasenge, ushobora kureba uburyo biri kumanuka. Na abaturage muri Goma bagisigaye mu mazu basohotse bose, cyane ko Goma n'umujyi usanzwe urangwa
no gushyuha no mugi urimo bucuruzi ubushyushye ubu ahantu harafunze bimeze bite kinshobora kukwizeza abantu benshi bagiye kereka abatuye kure kuko ubonye ikibuga cy'indege kiri hafi nka 400 meters na 500 meters ni 500 meters hepfo mu mugi uvuze ngo utangiye ikibuga cy'indege kiri hafi nka 500 cyangwa 600 meters n'u Rwanda hanyuma haruguru gato ikirunga niyo nyine hari espace ndende gato ariko urumva office karti yitwa office ibi expose kandi na mbere niho cyanyuze ku byinshi kuko mbere cyagifite direction nyinshi ariko n'aya magingo oveje ba abantu bakurikirana bya volka bavuze nyine direction gifite na niyo mpamvu bari bari kutubwira ngo tutayari dushuhe mu mutwe tugume hamwe hanyuma tukurikirana amakuru kuko ntabwo kiri kwihuta cyane tumenye uburyo twakwiruka ariko bitewe n'ahantu umuriro uri kuko kera muri David cyafunze inzira abantu baciye birere no mu mugi n'ahandi hose kugira ngo bambuke bagende bahunga bagana isake z'amasisi byari ikibazo ariko ubu inzira irahari kuko kije nyine ahantu kiri guturuka abantu bose bari kuhareba fible kiri kwerekeraho ni aeroporo gutyo na ofisi none abantu bafite ubwoba bose ni ukugenda ntabwo basigara kuko urabizi abavictime baracyahari ntabwo bahaguma kuko kigusanze mu nzu cyakwita kandi ni nijoro abantu benshi bari kugenda abadamu abana bari kugenda keretse abagabo nibo bagumye mu mazu nyine bari gukurikirana muvuma banacunga amago yabo andi makuru akomeza gucicikana nuko hari igice cy'umujyi wa Goma kirimo cyumvikanamo amasasu menshi nabajije benshi mu bantu batandukanye bari Goma bavuga yuko bakeka yuko impamvu aya masasu arimo avuga ngo ari abagororwa bafungiye muri gereza ya Goma bavuga yuko bashaka gusimbuka bakajya hanze ya gereza abandi bakaba barimo bigaragambya ndetse ngo hari n'abashobora kuba basohotse bahunga ngo bave muri gereza badatwikirwamo hanyuma abashinzwe kubarinda nabo bakavuza amasasu babakurikira ngo birashoboka yuko hari abagororwa barangije gusohoka gereza bajya hanze ya gereza bahunga uyu muriro abashinzwe kubarinda nabo babavuza amasasu na amasasu menshi cyane yumvikanye mu gice kimwe cy'umujyi wa Goma birakekwa yuko ari amasasu yavugiye kuri gereza nyuma rero y'ikiganiro twagiranye ubwo narimaze gutunganya amajwi yaramaze kumpa noneho yongiye kumpamagara ampa makuru yuko ibintu nanone bimeze hari hashize akanya gato cyane tukimara kuvugana kuri telefone bwa mbere gusa amakuru mbonye nyayo yizewe nuko ikirunga nabwo cyamanutse kigana aeroport cyamanutse kigana ahantu bita kuri Macao na ahantu nirimbi kuri Macao hirya kimanuka kigana Turunga ariko nabwo cyari cyegera nyine mu mujyi wa Goma ariko Turunga ni quartier nshasha yo mu mujyi wa Goma nyine urabyumva kirunga cyamanutse aho kugira ngo kimanukire mu munigi cyanyuze inyuma ya munigi ahantu bita Turunga ariko nyine ni quartier nshasha ariko ni hafi y'umujyi wa Goma nyine ifatanye na Kilijiwe ni hafi niho ikirunga cyerekeye kigenda kirinjira mu mugi neza ntabwo kinjiye mu mugi ariko kiri kikomeje kumanuka hari kuzana tremblement ariko ntabwo ikaze ariko tremblement nayo turi kuyumva tremblement ibindi ni imana gusa ariko gikomeje gutyo kiramanuka mu mugi kiragera muri office virunga gutyo kimanuke mu mujyi wa Goma abantu benshi bakomeje kwiruka bahinduranya amerekezo yaho bari bahungiye ntabwo ibintu byoroshye ku baturage bari Goma hari ama video menshi yagiye hanze agaragaza abantu basaba yuko police yabafasha bagatambutsa abana babo bari bafite kuri za moto n'imodoka cyangwa ibindi binyabiziga ariko ibintu ntabwo byoroshye gutambuka ubwabyo ugenda n'amaguru imodoka cyangwa se moto ni ikibazo ikindi kibazo gikomeye nuko ikirunga gikomeza guhinduranya amerekezo
kuburyo mukanya kamwe kirasa hangaha abantu bagahunga bava mu gice kirashemo mukandi kanya kikongera kikarasa hariya abari bahungiye muri ka gace bakongera bakava gutyo gutyo igisubizo benshi batangiye guhunga bambuka umupaka baza mu Rwanda. Ok, population de Goma, hapa ni Buene côté abattoir. Buene côté abattoir, donc volcan il contourne kilima ya kwa mwami inashukia huko chini. Hapa ni côté ya Buene vraiment inatouche manyumba déjà. Ishagusa manyumba. Seulement que il faut que suivre ma inscription za ma instructions za OVG par rapport à évacuation parce que kwa hii alire direction yayo ni nguvu ku contrôler. Vraiment, il y a une tembe à la hauteur et à Kabambi, ça a environ 3 mètres à hauteur. C'est vrai qu'on est à pole, mais avec pression. Pole, Kabisa, mais il y a une pression à Mungu. Bon, Goma, Tombe, Mungu, Mungu, Saïdi. Direction a toujours été à Jireva, mais ça, il y a une tombe à Bouéné, côté à Bouéné. Imibare y'inzego za leta y'2019 igaragaza yuko Goma ituwe n'abaturage barenga gatoya 600,000 ariko uyu mujyi wa Goma numwe mu mijyi ituwe cyane muri aka karere kubera yuko impuza ndengo igaragaza yuko Goma ituwe n'abaturage barenga 14,000 ku kilometero kare kimwe ibi ngibi bisa naho bishobora kuvuguruza cyane imibare ya leta kuburyo hari n'abantu bavuga yuko ahubwo Goma ishobora no kuba ituwe na miliyoni irenga y'abaturage. Ibi ngibi rero ubwabyo bituma humvikana impamvu abantu bahunga uyu mujyi bagomba kuba benshi byanze bikunze. Niyo mpamvu muka video mugiye gusorezaho mugiye kureba uko abaturage bagendaga bihuta cyane ku bwinshi kandi ari benshi koko igihe basokaga muri Congo binjira kuri Grande Barrière ku ruhande rw'u Rwanda. Nuko nguko bambukaga bahunguye umuriro. Wigeze utekereza yuko waba wicariye hano mu Rwanda ugatumiza imodoka iburayi yaba inshyashya cyangwa iyakoze ikakugeraho hangaha utarinze wigirayo? Wigeze se uhangayika kubera yuko ibyuma by'imodoka yawe cyangwa pièce de rechange bigomba guturuka hanze? Wigeze se utekereza yuko watumiza kontineri y'ibicuruzwa ukeneye byose mukanya nkako guhumbya bikagusanga ucururiza? Ubu turi mu bihe byo gukabya inzozi no kugabanya umwanya dukoresha mu bucuruzi. Watumiza ibyo ukeneye byose bikava mu Burayi, mu bihugu nk'Ubudage, Ububiligi, Luxembourg, Ubuholandi n'Ubufaransa n'ahandi hasigaye, bikakugeraho hano mu Rwanda, mu Burundi, mu mijyi ya Bukavu na Goma muri Repubulika Demokarasi ya Congo, hamwe na Congo Brazzaville. Ngaka akazi ka Pride Express Rwanda. Pride Express Rwanda, mu buryo bwa groupage, mugatumiza kontineri y'ibicuruzwa binyuranye aho mushaka hose ku isi. Tubazanira pièce de rechange ku biciro bitoya. Maze Pride Express Rwanda ikabibazanira ikanabiherekeza kugera byize muri stoke yanyu. Babafasha mu byanyu na gasutamo n'iby'imisoro mu gihe ibicuruzwa bitarabagira mu ntoki. Bakanabagira inama yuko umuzigo wawe wakugeraho utagira ikibazo mu nzira. Ibicuruzwa waguze ni wowe ushobora guhitamo yuko babikunyuriza mu nzira y'amazi, mu nzira y'ubutaka cyangwa se mu kirere. Pride Express Rwanda ubu nibo watuma bagatumika. Izi service Pride Express Rwanda ifite ubushobozi bwo kuziha abanyarwanda bari mu Rwanda, abarundi bari mu Burundi no mu yindi mijyi nka Goma na Bukavu muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Bafite ibiro mu bihugu bitandukanye mu Burayi, bakanagira ibiro i Kigali mu Rwanda. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri WhatsApp kuri nimero yo mu Burayi. Akamenyetso ko guteranya 32 48 65 69 98 99 cyangwa se ugakoresha nimero yo mu Rwanda ya 0788 43 55 94. Pride Express Rwanda, nyamutumwa kure agasoza ubutumwa kare.